Christy, karame, ntabwo rwose byoroshye. Ubuzima bwarandambiye cyane ku buryo numva ngiye kuziruka ku musozi nkaba nk'umusazi. Ibyo rwose nibyo byatumye ntashaka umugabo. Wabona gufatisha umugabo muri iyi minsi ari stress iteye ubwoba. Bijya wicecekera. Uzi kubona ko gusangira umugabo n'umukozi wawe mu rugo rwawe, ngiye mbona ari agasuzuguro kanuka. Sha Teresa we, rwose mba numva nahita mufata nkamurya n'amenyo nkamushihura nkamusha. Icecekereje se nawe ari n'injyo wese. Wowe ntuzi ukuntu kaba ari agasuzuguro kajoga. Uzi ko birutwe no kuba yaza akajya mu nda ya burundu nkabimenya. Sha Teresa we, byose ni imwe rwose. Uzi kumva ngo umugabo wajya mu nda ya nibura ntunamenye ngo iyo nda ya ni iyihe. Isite, imeze ite, indusha iki gituma umugabo wanjye ntakajya kwishaka nsize mu rugo. Christine we, ndakumva. Ibyo uvuga ni byo wa mugani wawe umuntu washaka kumenya iby'iyo nda ye ibifite wowe udafite. Ariko nanone kuyimenya nta kintu bimbwiye. Uzi ukuntu umukozi w'iwanjye asigaye ansuzuguye? Ntakinamurusha ngo ntakigenda cyane. Ndavuga kimyoza mbese nta kintu nkimubwira ngo acyumve. Nugucunga izamu ryawe neza da, naho ubundi wabashe tukubaye nyirabo ari ihima. Uzi gusenyerwa n'uwo wizaniye ukuntu ubabaza, ariko se ubundi ko ariyo yayo. Kubera ko utirukana iyo nda y'umukobwa kuko utegereje ko byari iwawe. Justine we, narabyivugishije maze umugabo wenda kuncamo kantu. Ngo ubwo vuga ngo nzanye mu rugo rwo nta bushaka. Ngo ndabona yiyandarika cyane ku buryo yagera aho ngaho koko. Ngo ntazongere kunyumvana ubugambo nk'ubwo bw'abagore. Ariko Teresa rwose waba umwana, ubwo se wamubazaga wumva koko yakwemerera. Nyamara ngo wanga gucyura ihene habona, bwakora ugaheba nkayo. Justine we, nanjye ndabizi. Umunyarwanda yaciye umugani ngo wiringira amahoro amaherere ari mu nzira. Nibyo nanze maze nshaka kukugisha inama. Ubu se ungiriye iyihe? Shatere, rwose mbona abagabo basanga nkabafata neza mu nzu yanjye. Nibyo kubafata neza mu ngo njyewe rwose numva ntazabivamo. Gusa ugomba gucunga neza ukazamwifatira neza rwose. Umenye ubwenge nawe. Justine nawe urabyumva biragoye cyane. Ava mu rugo nkajya ku kazi ngasiga umugabo n'umukozi mu rugo. Mba mbahaye rugari rero urabyumva. Byo. Ubuse nzareka akazi koko njye mu gushaka ibimenyetso by'uwo mugabo wanjye kwa nshya inyuma koko n'umukozi wanjye. Ese uranshaka hiki? Niba ufite uko ubishaka. Gusa urabizi twariganye mbura akazi. Nigira mu buraya kandi mbona abakiriya benshi n'abagabo bata ingo zabo bakazi wanjye. Harabona bonanye n'umugore mbona ari umugore mwiza bitagira uko bisa. Rwose Justine mbwira icyo gukora. Hari igihe numva nzafata inzira nkagenda. Nkaza kubatungura nkagaruka amasaha y'akazi atageze. Teresa nawe uransetsa. None se urumva batazaba bifungiranye? Bazagukingurira se? Gukora akazi nzi ko umugabo wanjye aryamanye n'umukozi wo mu rugo birambabaza cyane. Kandi bintera kwishyura ibyo nkora byose nkabikora nabi. Gusa nabuze gihamya. Nabuze uko namufatana igihanga. None nawe ndumva nta nama ifate kungiriye. Uzi ko wenda kumera nka ka kagore ngo ni mahoro kandi yemeye ho ngo ubwo ni amakosa yanjye. Amakosa yawe gute se? Ihoreresha. Umuntu wambwiye ngo bene ibyo ni uburangare bwanjye ngo ni njye wize. Simpati. Ngo tujye tumenya gufata neza abagabo bacu. Ngo uwo mugabo we ntiyamuca inyuma. Niyo byagenda bityo. Ngo kuko nta kintu aba yamuburanye. Eh koko. Ubwo yaratinyutse koko arabikubwira. Uhanyereka uwo mugabo we ngo muteshe umutwe musenyere rwose izuba riva mwereke ko njyewe Justine nzi gutwara abagabo. Mvugisha ukuri se we. Uzi ko nahise numva umujinya unyishe. Nahise nahita nkora nk'ibyo uvuze ndetse nkanarenzaho maze nkakwereka ko umugabo ari umwana w'undi kabisa. Oya buryo ujya guseka no kuvuga abandi batarabona. Munkope nkwereke ngo ndamutesha umutwe. Maze mu minsi mike bagasaba gatanya itandukanye na zimwe z'abatana bisanzwe. Ya gatanya gusa aza kukwibatunguye. Maze ntihagire n'umwe ubyumvisha akurikije uko abaye basanzwe abazi. Shana rero Justine. Mwemerera duhe kare akagore isomo ritari rimwe rya ruhago njya numva abantu batsindana. Umutsindo umutesha umutwe. Ikanyerekere ko nako byakabaho. Fata uriya mugabo umuneshereza umutwe. Ibyo se nibyo mbwiriza. Ahubwo ndangira ahantu uwo mugabo akunda kugorobereza. Nkwereke ukuntu ari umugore usanzwe. Mu minsi itarenze iyi, ukwezi, ndaba atandukanyije mbaze mba nyunyuze imitsi imitungo y'uwo mugabo yose nyitwarire. Asigaye mu myotsi njyewe nigendere rwose mwereke ko tutiganye. Ntabwo nzi. Rero nkubwire aho uwo mugabo agorobereza. Agorobereza kwa Epi Make hariya haruguru ya rya shuri ry'imyuga irahabona. Gusa natinda.
ariko rwose Justine se numva ngukunze numvise ngukunze cyane ndetse kubera impamvu kira amafaranga azagufashe muri iyi minsi ugiye kunyerekera kare akagore isomo sha uzakwereka ko nanjye ntiyanze mbega ibifaranga we bitanu icumi bibiri makumyabiri na bitanu ngo yewe wowe reka ndekeye ariko ubundi uraje rero ngo nukare akagore k'agatesi kibwira ko ariko kazi gufata neza umugabo wako kibeshya gusa we ntuzamubwire Justine ndumva nishimiye ukuntu tubanye rwose nyemerera rero tumufatanye tumukubitire ahareba inzira ndaza gukomeza nkareke kanyigireho bamenya ubundi nanjye nzajya nkubwira uko byifashe hagati aho rero ngiye gufata uyu mugabo wanjye na kariya gakobwa ubu narabihoreye ariko hari igihe nzabafata ntirutse kabisa reza we reka nyine ndabona umukiriya mpamagaye uyu ni umwe nakubwira gufite umugore w'igisongerezi umwe wasukaho amatuka yawe nta kintu wishisha na gito Justine we uba uri nararibonye sha babajwe na kariya kagore ugiye gukuzaho utesha umutwe umugabo wako wowe mfasha nawe abone ko isi idasakaye kuko kuba umugabo wanjye baramutwaye atari ubujiji bwanjye mbere harabusharika ngende nzakwereka ko nasanzwe nzamwereka ko ngewe ntari agafu k'imvugo rimwe kandi ko abagabo nta muntu ushobora kubatwara nzambarya mbanyunyuze basigare basiganuza nshaka azabona nako mahoro mugura mwiza ndakumva mugabo nkunda ibyo byari biryoshye rwose uzi guteka pe mu byo ngukundira nabyo birimo teka neza rwose urakoze kamari mugabo nkunda umugabo mwiza nawe wita ku rugo rwe ntabwo yatekerwa nawe nibyo uba wadufashe neza natwe tugomba kugufata neza cyane rwose mahoro ndakumva mugabo mwiza njya nibaza buriya niba hari undi mugabo wagize amahirwe yo gushaka umugore mwiza nkanjye ni ukuri akita ku bana banjye nawe ubwo akiyitaho umva ndahirwa agiye kamari waguhawe nk'umugore uragahirwa iteka kamari mugabo nkunda ndakumva njya mbitekereza ngasanga imana yarumvise ibyifuzo byanjye byose ijana ku ijana ndetse yanarengeje uyu mugabo nkunda unyubaha kandi wiyubaha ni ingende mahoro naratomboye mahoro mugore mwiza ndakumva mukundwa wahiriwe n'igihe narahiriwe cyane kubona naragushatse nk'umugore ni ukuri njye mfite ikintu gikomeye ndusha abandi igihe se sheri burya ngo kurusha umugore aba kurusha urugo icyo cyo kuko nta muri iki gihugu nta muntu undusha urugo kuko nta wundi usha umugore mwiza urakoze cyane ndumva nishimye bitavugwa ni ukuri uzi ko kubera ukuntu nkunda mba numva ijuru ryanjye naramaze kurigeramo ugomba kumenya ko ari wowe mahoro yanjye ndabizi iwoho umutima wanjye gutuza wampaye n'umugisha wo kubyara abahungu n'abakobwa imana ibishimirwe umbyarira abana beza kandi ubaha uburere bwiza nzabigushimira igihe cyose urakoze cyane mugabo mwiza ubaruta bose ngaho soma kuri aka kaji abagore bose mbabwira ko mbarusha umugabo gusa ntibabyumva ukuntu dukomeje kubahiga mu kubana neza no kwiteza imbere mva mahoro we ndakumva nzakomeza ngo ukunde ngutoneshe nguteteshe ngukundwe akazi iteka ryose maze iterambere ridusange ubudatuza ntawe uzigera kuruta mu mutima wanjye iteka ryose kugeza mpfuye bakandenzaho itaka uko bimeze ndakumva mukundwa urakoze cyane nanjye nzaharanira kugukunda urukundo nyarukundo nzakora ubutitsi bigushimisha kandi niyo wampemukira njye nzakomeza nkubere indahemuka kugeza ku ndunduro y'ubuzima bwanjye ariko ugeze mu kimaho kuko ubwo urumva njye naguhemukira urumva naruta nguhemukira humura sheri wanjye niyo byagenda bite niyo haza iki
sinarutanguye mu kiragiye Kamari. No, ntabwo bishoboka. Ndagushimiye Kamari, nkunda cyane. Imana ishimwe kuko yampaye umugabo utameze nk'uwa Tereza. Uzi ko umugabo wa Tereza ngo aryamana n'umukozi we wo mu rugo di? Ukuri? Hani, ukwiriye kumusura ukamugira inama rwose. Ibyo akora si ibyo, ni ukwisuzuguza. Izo nkuru nanjye narazumvise. Ese warabyumvise? Ariko numva birambabaje rwose. Ariko ntabwo najya kwivanga mu bitandeba. Buriya buri wese amenya ibye n'undi bye, akagira uburyo acunga urugo rwe. Urumva, umuntu azaba yanyiyambaje akangisha inama, nzamubwira uko byagenda. Nibyo koko mugabo baruta bose. Ntihazabura ubwo muhurira mu kabari mukabyunguranaho ibitekerezo. Ibyo byo naho ubundi byizere, ndagukunda kandi ndakwishimira cyane Kama. Uri umugabo mwiza cyane. Urakoze mugore mwiza kandi nkunda. Ndakumva. Ariko ndakumva. Uzi ko umuntu yarara kuri aya meza. Irahira. Ni impamuda. Reka tuve hano tujye kuruhuka. Ejo ngomba kurikima kare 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 kare. Ngomba kujya gushakisha amafaranga ndayakeneye muri iyi minsi. Niko bimeze. Yego mugabo mwiza. Gusa uzirikane ko mu cyumweru gitaha tuzizihiza isabukuru ya myaka yose umaze uvutse. Tuzapanga neza ukuntu tuzizihiza iyo sabukuru neza twitonze. Ariko urabizi ibyo nta n'ibyo nibukaga rwose. Nawe urazirikana. Urazirikana ugakabye. Mutware wanjye ubaruta bose. Uranyumva? Ndakumva cyane. Nshobora kwibagirwa amazina yanjye n'ibindi byose, ariko sinabasha kwibagirwa umunsi umugabo waduta bose yaboneyeho izuba. Urakoze cyane mahoro y'umutima wanjye. Yego, urakoze mugabo. Ndumva uburyo uzirikana ariko Mana. Mana warakoze kumpa umugore nk'amahoro. Imana ishimwe, ni ukuri. Nanjye yarakoze kumpa umugabo mwiza nkawe. Si njye uzaruta uwo munsi ugera. Naguteguriye impano iruta izindi, kandi izagushimisha kurusha uko wabyifuza rwose. Maze dukomeze twibere mu myaka yacu ya buki, kuko ukwezi kwa buki kutuguhoramo. Urakoze cyane mugore waruta bose. Urakoze nawe mugabo mwiza. Ikintu kishimisha cyane kikankora no ku mutima ni ikihe se? Mukunzirikana kandi ukahora unyitaho iteka ryose, ukamuza ku mutima. Ni ngombwa. Nanjye nzakurwanira ishyaka iteka ryose, kandi nta na rimwe n'umunsi n'umwe. Urumva, nzigera ngira undi mugore cyangwa se umukobwa nkurutisha mu buryo ubwo aribwo bwose. Tura mu mutima wanjye maze utuze utekane rwose. Imana yarakumpaye. Iwacu harahindutse bitewe na Zora. Haratekanye kandi nta gukora urukundi. Zola itanga ingufu z'umwimerere zituruka ku zuba, kandi inafite amabuye aramba y'ubwoko bwa liti, amatara y'umucyo mwinshi, zisharija na telefoni igendanwa, ndetse ugakoresha televiziyo na radiyo. Nicyo kigo cyonyine gitanga garanti y'imyaka 5 bayikoresha mu ngo. Tunga iyawe byoroshye kandi byihuse, ukoresha amafaranga make angana na 233 ku munsi. Gana mwe ku maduka yacu cyangwa se uduhamagare ku murongo utishyurwa 4488. Utambyukiye koko? He? Urinda umbaze iby'umukozi wawe se? Ko ari wowe ubazana, uri wambona rimwe ngiye njya kuzana umukozi hano mu rugo? He? Koko koko nk'ubwo burakajwe n'iki? Wacya cyane ni ibintu ubajije ngo n'ubwo bitajya kuza. Akamfata nk'icyo ntazi, urumva nk'usheje. Yo ntazi. Hanyuma se bakubwiye ko ari ngiye umutuma kugusuzugura. He? Urumva kuba gusuzugura ni ngiye ibyo bikwiriye kubazwa. None se ubona wakubaha cyangwa aragusuzugura? Kubaha n'ibyo se? Wowe se ubimutse. Ibyo kuba nyubaha cyangwa se asuzugura nta kintu na gito bimbwiye rwose. Kandi ndakubwiye ngo ntiwongere kubimbaza, kuko ibyo ngiye ntibindeba na busa. Urambyukiriza ku nduru zawe nk'aho rwose si ukukubyukiriza ku nduru. Nongere mbikubwire rwose mbisubiremo. Sinshaka kuzongera kumva uvuga uriya mukobwa. Niba mwananira ngo mwirukane agende, niba kandi wumva nta kibazo aguma aha ngaha, njyewe sinkeneye kumva induru zimeze gutyo mu rugo rwanjye. Ikibazo wabifashe nabi rwose, kandi atabikwiye kuba bigenda. Gusa ntabyumvise. Byumva ubimenye. Hanyuma se musaza yaba yaraguhamagaye? Sasa wawamuhamagarira ibigize kandi we ntabwo yigeze ampamagara.
wenda baza kuguhamagara uyu munsi. Kuri saramumaze ibiki? Usejo yarampamagaye ambwira ko arangije kwiga kandi ko atarabona akazi. Nsaba niba twamwemerera akazi akaba hano mu gihe yaba gishakisha akazi. Kuko wasi rwose kumenya amakuru byazanye bimugora. Ariko ye. Nahise musaba kuko uhamagarira akabigusaba kuko atari njyewe ngenye n'ufata ibyemezo. Yewe. Ngo arashaka kuza kuba hano? Arewa. Hanyuma se ubwo urumva ibyo koko byakunda. Akavuyo ko abantu barangije kwiga we ntukazi. Njyewe rero kamubwire kariza ndumva ntabyemera rwose. Ashaka inzu uzagiye imwishyurira ubundi areke kuza guteza akavuyo hano iwanjye. Rwose ntabwo gusa njyewe nkurikije uko muzi nta kavuyo agira. Ariko ye ubundi uri ndumbaza urumva no kubana n'umuntu umwe byakunaniye none ngo urashobora kubana n'ababiri? Gusa koko nigeze nkubwira ko kubana n'uriya mukozi wacu byananiye. Ibyo wazindutse umbaza ni ibiki? Njye nakubwiye ko mbona nsuzugura hanyuma ashaka kumenya niba nawe ajya gusuzugura kuko ari we mwiriranwa mu gihe mba nagiye kuka. Ariko uranyumvira agasomburutso ushatse kuvuga ko nirirwa nicariye mu rugo rero hamwe n'umukozi hano? Oya rwose. Ibyo ni wowe ubyivugiye. Hanyuma se urarebye usanga nta matwi yo kumva afite. Ariko uzikaho kumbyukiriza kugasuzugura kangana gutyo ako kazi kayo akari kukaza twese tukicara hano mu rugo? Ibyo wari ubizi nabyo? Akose koko nkubwo niki kiguteye kundaka? Oya ubwo umukozi wacu atagusuzugura rwose ni amahoro. Hanyuma musaza wanjye ubwo naguhamagara murumvikana ukuntu mwabonana umufasha abashe kubona aho yawe. Ese wowe waje se ku reka rero ngende ndabona amasaha akuze ntacyo nyine ubwo bimbwiye bwaraza kumpamagara kandi ariko ntukomeze kumina umutwe ndumva ashaka no kwiruhukira ko nuva umutwe urimo no kurya cyane. Uwo kabyarawe rwose mbabarira reka nigendere. Genda genda ntinze kuko ndaza gukorera mu ntara. Aha ntushaka kugenda hakurya y'ibihugu? Genda genda ntushaka kugenda ukomeye hafiki ukuntu kaba gatangiye kunkoraho iperereza nk'aho ngiye ndi umwana. Ariko gusa umunsi yamenye ko njya ntiyakabyize kuri uyu mugozi yawe baba we ubanza zantwika pe. Ariko se ubundi yabibwirwa n'iki ko ntarakana ukuntu tumujijisha yari hano simbe namureba nirihumye maze nawe akankundira akijijisha ku buryo utamenya ko hari amabanga dusangiye. Gusa uyu munsi turirwana kuko agiye gukorera mu ntara araza twaryoheje bihagije kandi bisesuye. Reka mbyuke ahubwo mbanze ngende muhobere. Baba we rwose uriya mwana arambabaje. Umuntu koko ni gute nko kubyara umwana mu gihe yumva ko atazamurera? Mva ibintu bibabaje cyane rwose. Uya nanjye birambabaje cyane birababaje vrema kubona kuko umuntu abyukiraho bategera imodoka acigatiye uruhinja agamije kurusigira uwo nawe atazi. Uya rwose birababaje cyane. Uriya mugore ngo asanzwe yikundira abana. Iyo nkozi y'ibirerera mwegereye muhereza akana ngo ugiye kukagurira ji. Uwo mugore amusaba kubanguka kuko amasaha y'akazi yageze. Urakana kararira cyane. Sibwo yagiye agaca umutumperezayo ibaze buriya kagiye kurirwa nk'imfubyi kandi gafite nyina. Ahore ni iki gusa nkuri wamufata akamuhana by'intangarugero bikabera isomo n'abandi bose? Ubu nta muntu ushobora kunsigira umwana ngo mbyemere rwose. Baraza mu kiliziya no mu masengero hirya ndetse no mu masoko mu nzira no mu ngo z'abantu hose bahasiga abana bakigendera mbese biraguye. Ariko hari ibintu bidasobanutse. Ni gute umuntu w'umugore yumva ko agomba kubyara ariko ntarere? Yego se ubwo se yumva akazi kari akahe? Kubyara gusa ubundi kurira akabiharira abatazi ari umugore birabaje guta umwana mu gihe abandi bagore baba barabuze urubyaro bagakora iyo bwabaga bagakora ibishoboka byose ariko ntibibahire. Si ko twatinze ku nkuru z'abatabaziranenge ntibagirwa kukubaza amakuru yawe byari ngombwa ariko nta makuru yanjye yo ni meza. Ariko si hari ahantu wabutu tuziranyira. Ariko si kutajya uhinda uracyafite rya jwi ryawe ryiza nka kera. Muzi ko hari igihe bavugaga maze twese tukumva tunezerewe ibyishimo bikatwuzura umutima bikaturenga. Numva se urushijeho kunyigisha amatsiko. Ariko se ariko se ubundi tuziranye yuko buri kurimo uranzimiza. Usigaye wirengagiza se? Oya sinabikora nimba. Nitwa Kamari. Ntabwo mwari muteye hafi ya paruwasi se? Ukaba warize kuri ya mashuri ya paruwasi muri primeri? Hanyuma segonderi ukayiga kuri ya koleji iri hafi ya hahandi y'ibiro by'akarere biri? Ariko ngiye biranyobeye. Ntabwo ari ukukwirengagiza pe. Ariko ndabona ari ubwa mbere nkubonye. Kama, rwose numva bimbabaje. Kuko waranyibagiwe n'ukuntu. Oya rwose mbabarira pe.
babarira rwose dore ngiye kugira aho mviramo ntakumenye si uko kwirengagiza ariko rwose amaso ndabona araye ndababaye rwose gusa nta kundi nubundi duherukana kera oya wibabara wibabara ibyo wibyo si birababaje oya ibyo ntibikubabaze rwose ahubwo mbwira witwa nde ubundi tuziranye ndumva bigoye rwose ubuse koko n'ubutanyibuka kandi ngewe nkuzi nkumva ko kutanyirengagije oya rwose ntabwo ari ukwirengagiza kuko sinabikora ibyo ngibyo kwirengagiza uwo mwabanye oya ntabwo ari ibintu by'i Rwanda kumva imbere ndasigara none se tubigenje dute Kamari we wowe mpa nimero yawe turaza kuvugana twibukiranye aho twaba tuziranye ahubwo yandi yandikimo rwose yandikimo hano ok nta kibazo iyi yandikimo reka nyandike mu iherwa na 52 52 nanjye ngiye kuviramo hano imbere gato ndahita nguhamagara nimara kuva mu modoka nta kibazo dore nkorera muri etaje iri imbere hariya biranashimishije cyane ndabona dukorera hamwe nta kibazo rwose akazi ntikarangira ndakwihamagarira twiyibukiranye nta kibazo umunsi mwiza rero urakoze cyane Kama uraza kumpamagara umuriro w'urugamba ndarutangiye nzajya nemera ntege ntawe ngiye ariya amasaha nabategera nzamufatisha kandi araza kumpamagara ndabizi ariko ngo akazi nzajya nambara neza ubundi nikorewe nk'ababakozi bo mu biro birirwa bicaye imbere ya za mudasobwa byanze bikunze araza kumpamagara ku mugoroba tu ariko ye ubwo se arumva gahunda afite yo kumutesha umutwe yananira koko utarahura nanjye arambarirwa ndakwibikisha Kamari we Maho karame sinakubwise urabona ko hano ku marembo hadakinze ndabibona uko turinjira bucece cyane ndetse ugera mu nzu turabanza twicare muri saro kuko ibyumba byacu bisohokera muri saro ariko se nshuti karame nk'ubu koko umugabo wawe Kalisa tubonye tugenda twihishahisha dutya twamusobanurira ko dushaka iki ese nk'ubu usanze ubakekera ubusa koko horawe ndakumva ibyo rwose byihorere ubwo tugera mu nzu uramfata nk'umuntu warembye cyane kandi ushaka kujya mu cyumba kuryama turakomanga tumaze kumenya neza neza aho baherereye ngaho ngwino tugende ngaho kingura urwo rugi rwinjira mu nzu buhoro ikiraho hino wumve ko nakubeshyaga urumva ko barimo kuvugira mu cyumba cyanjye koko ndabyumva mu buriri bwanjye ndabyumva ni ukuri ndumva umujinya dukurikiwe ntabwo se ubumva jize yewe uyu munsi washimishije cyane ushobora kubyumva ndumva nezerewe bitarabaho ni ukuri uziko ninanze kwivamo none urabimvugiye mva kandi kuzi kuki utari wabivuze mbere gusa niba ari uko twisanzuye kumva nanjye umunsi usumba indi yose twishimishije washimishije cyane n'ubundi byaterwaga n'uko twabaga dusa nk'abiwe cyangwa se abihisha none rya shyano ry'umugore riraza kuza ritinze ubwo rero twagombaga kwisanzu gusa umutukiki ko dushaka uwo mwana mubi rero nawe ndakwanze oya sha oya nkunyange rwose wari kuguza ukuntu mu gitondo yabyutse anyitoratozaho ngo uramusuzugura ngo usigaye umureba nk'ikimbwe hanze amagambo atamuye agaciro mbese mbaze niba utajya usuzugura ubwo rero numvise anteye umujinya gusa rwose si njye kukubeshya ariko nanjye hari igihe ndeba nkagira ngo yatuvumbure yacishije umugore ze yatuvumbure nanjye nkamubwira mwuka intabero mu rwego rwo kwihagarara ngo kiza kutuvumbura kandi icyo gukundira gusa umunsi yatuvumbuye ubanza nzahita nigendera yandika ndi muzima rwose uriya mugore yanyigishije yewe sitereza ndamwizeye rwose ibyo bibiri aho uzi ubundi kujya ugira ubwoba ubona njyewe ndi umugabo mbwa ubona se ntabasha kukurwanirira
reka nemere ko yaba tuvumbuye aho kugira ngo rero nkubure nazareka kangara kagenda buheri nk'amahembe yaryatongo bose uko wabikora yewe kariza ubwo umugambo uvuze koko aramutse kumva wayasubira reka nkubwire n'umuntu w'umugabo udatinyasha urumva ibyo ugomba kubimenya nta muntu wapfa kunyigereza ahubwo njyewe ndi umugabo utavugirwamo nicyo ngukundira kabite ngo anakabije ubundi nicyo ngukundira pe ni ugushaka rero ukuntu umunyongeza kuko nawe urabona ko nkora akazi kenshi reba ngira gukora ko nasabye nkanongeraho ko gusimbura nyine mabuje igihe kingana gutya ubwo usumva ntakwiriye kuko agahimbaza gusa ariko kuki wowe ubaza ibibazo ufitiye ibisubizo humura rwose ubwira wumva navunika nibyo se wigeze nyitoya ibyo namaze kubitekerezaho kera kandi nzakomeza nkurwanira ishyaka kuko ntakintu nakubonye ntiwumva se bose reke babanze ibijwe bavuga urakoze rwose nanjye nzagushimisha uko ushoboye naho ubundi ugiye kujya nubaha mabusha nabyo ndetse mwereka ko ndi n'umwana mwiza kuko kumusuzugura bituma yazadukeka ntiwumva se yabereka ntange nibyo nendaga kukubwira burya ntasiye impyisi yabira amaka bizatuma n'ubundi azadukeka hanyuma ubundi nyine ujye ukomeza wigira akajije nka kuriya ubikora mbikora neza uzi ko hari igihe unyuraho muri saro ntundebe ririho yewe sigiye kukubeshya rwose mba numva shyugonga nenda kugukorakora ngombwa ko yahita abivumba ariko nange sindi umwana rero ntukanabiwe gusa ariko bose mba nibaza amaherezo y'ibi bintu bikanyobera pe umva kandi none se bose reba twatangiye nibura twikingira none dusigaye tumanuka nka ba bandi ibyo bifiteho ikibazo se nk'ubu nteye inda nazibandwa nziganisha ye koko ariko ubwo sinaba nka ya nyamaswa idakinga yishwe n'umututi izi koko ariko ubwo kuburyo utanyizera koko urumva ngewe kalisa hari ikibazo na kimwe wangira na mpari mbwira nzakubera igisubizo cy'ibibazo byose wibaza ibibazo wibaza iki n'iki n'iki ibyo ndahari ahubwo komeza wiryamire hano mu gituza cyanjye ja ugira ushimishije uhita undirimbira na kwa kundi ujya ubigenza ndakuririmbira uranyumvira koko ndabyumva sha nkumbura iki koko mbigenze ni ko kubibanza nabyanze bikaba binaniye umukozi wo mu rugo koko ku buriri bwanjye bw'isezerano birakabije kuvuza induru rwose abantu bose baze bababona oya ihangane rwose wikwiteza abantu ngo uteze umugabo wawe ab'isi yose wowe komanga kandi wirembeje kwa kundi twavuganye nta wundi muryango basohokeramo oya ugusuriye ntumusurira kwita ikiburannyo umva kandi ubundi se umwarakinze kalisa we kari nyamuneka nimudutabare dore tereza umugore wawe yarembye igihe kuko umuntu yakomangiye nyamuneka nimudutabare nyamuneka nimutwoherereza imbangukiragutabara dore umuntu aradupfanye ayiwe araturembanye cyane n'ukuri yituye hasi none arimo kuva amaraso menshi ni hano hafi y'ibitaro ku muhanda ugana ku isoko yego naho rwose yego niho nyamuneka nimubanguke mugire vuba rwose ariko mana
yanjye none rwose sinzi aho ndi bwerekeze biranyoweye pe rwose mukamwa ko mbona witotomba byakugendekeye bite uziko gashegu isambu yanjye yintwaye neza neza ndebera rekada nta n'ubu warahebye se yewe byaranze burundu ntacyo nayitwara kandi rega naho ngeze hose nsanga ruswa yarantanze wagese se no kuri Transparency International Rwanda rekada aho se ni n'umuryango urwanya ruswa n'akarengane bagukorera ubuvugizi ikibazo cyawe kigakemuka pe urwego rwo kurwanya ruswa n'akarengane ndetse no guteza imbere imitangire ya serivisi mu nzego z'ibanze Transparency International Rwanda yashyizeho uburyo bwo kwakira ibibazo by'abaturage batagombye gukora ingendo baza ku biro byayo biherereye i Kigali ndetse n'amashami ari mu ntara zose z'igihugu wohereza ubutumwa bugufi cyangwa ugahamagara kuri nomero itishyurwa 2641 ukoresheje telefoni ya MTN ikibazo wohereje kirakirwa kigakorerwa ubuvugizi cyangwa ugahabwa inama zagufasha mu kugikemura rwose reka rwose gusaba imbabazi imyaka ishize umuntu avuye ku ntebe y'ishuri mu mashuri abanza ni myinshi ntibyoroha kwibuka umuntu cyane cyane iyo mutiganaga ni ukuri pe rwose umbabarire burya rero nagiye kukaza ibitekerezo byandenze niba sahantu naba nkuzi pe ndaheba uzi ko nabanje no gutekereza ntiwasanga ari umutubuzi nka babandi bakubeshya bakakubwira ngo barakuzi barangiza bakagucucura shanda babaye nkuko kurarebye usanga isura yanjye isa n'iy'ibisambo bya rusarura mu nduru koko oya mukobwa mwiza ariko se ubuntu ukagira igifura ngo urakazwe n'ubusa oya rwose ntukarakazwe n'ubusa niko ubwo uzi ko wagira ngo imana wayihaye ruswa kugira ngo ikwiteho igusige ikunogereze yarakunogereje ibi bidasanzwe birenze ubwenge bwacu batuye isi nk'ukuri ugiye kuba nka wa muhanzi nkunda cyane uvuze ngo imana ijya kumurema yaraye imurota maze mutake mutanaga rwose ahubwo wagira ngo nibwo yavugaga neza neza yaguhinduye igitego rwose oya sha buriya afite undi yaririmbiye kariya karirimbo ngewe se ayo mahirwe nayakura hehe koko kweke kweke Justine rero karame wambaye ikirezi bujya ntamenya ko kera koko wowe narakwitegereje urumva mbona usa n'uwiremye neza neza kwigira misore idasanzwe itandukanye n'izindi zo kuri iyi si umuda none se usa nande se koko ubu ngubu aya umva pe kamari se ngiye kukubeshya naba ngiye kugupfobya ngize uwo ngusanisha nawe ariko uzi ko watakaye ku itarura akava kuri isi akazamuka mu biriya akagaruka kamera amaba koko urumva kuko ugiye ibyo mvuga nakubeshya ariko rero numva n'agatama kamaze kongeramo reka dushake ukuntu twataha ubu twamaze kumenyana neza tujye dusangira kenshi nanjye rwose numva nishimiye kumenyana nawe ntabwo njya nkunda kunywa agasembuye ariko iyo ndi kumwe n'umuntu nizeye iwacu rwose ndagasoma nizere ko uzajya umbonera akanya akanya se humura humura uribeshyira wowe ngo uragasoma ushoboye akahe ibyo ntacyo byihoreye ariko ubundi njizi karame urumva iby'akanya kuko wabitindaho ubwo urumva nakwima umwanya kuko nshingiye kuki ahubwo niba twongera kandi kamwe dutahe amasaha arakuze kandi umukunzi wanjye arantegereje yewe sha zana irindi cupa sha aho ngaho tuzanira karawunda aho ngaho kama ndakumva ubu se sha wagize amahirwe yo kugira umukunzi ko ngewe byanyobeye sha oya ngende umugabo wubatse rwose mfite umugore umwe n'abana ba batatu karori korode na korodine korode niwe bucura abandi ni bakuru umwe yiga muri primeri undi yatangiye segondi umwaka ushize urumva ko mbyiruye rero urumva ntakaze ndishimye cyane rwose gusa umugore wabo banza yaratumbuye biragoye kubona umugabo mwiza nkawe kandi unafite umutima mwiza nk'uwawe ajye yicara yisengerere rwose afite impano idasanzwe imana yamwihereye yaho murashaka rwose byihorere buriya nawe imana irimo kugushakira umugabo mwiza muberanye ugukunda kandi nawe uzamukunda ndabizi ariko rero banza unambeshya kubera iki se ubu kuko umukobwa mwiza nkawe waba ubereye aho gusa
Wengine katuza katunga karindi meje, ojo njivuiri hata wasore viga nguo tuzaza baka kumora, baka mwita baka mpuna gura baka mpuna rusechi, baka meni meche nye. Mura ngawe fitergo, sereche kunugu ya habata kutinyoka. Kundangire ngamuru muna wawenda mwajiru mutuwa mge mkawamute ichimi. Mwuzi mwaka wamureisha, kandi wambara kamiru kwa kucho mwuka mbesuhura. Haika gose na ura seta Justine. Gose joko wambaru kamiru kwa mjokoko. Kenda techele zako na wawi kurusha. Uzo kuna kugekanzo kumutu kuambaye. Na kugakufi. Nutuko duko yetu wikubere. Nipsio. Hamada, wajira ngufitu munushingo kukuambika wewe njini. Kama kuna kana kugaragaza wewe se wese. Eka. Sekwa tumuna techeleza ni mindi kandi gose. Koko, utechereza ibindi bihe subwo ufite umugore se ntago uhagije niyo mpamvu uzajya nkwisanzuraho kuko nzi ko wowe nta bibazo wanteza kuko utandukanye n'insoresere z'ubu musangire inzoga igashaka ko munasangira ibyagenewe abashakanye oya Justine we urabizi abo basore si nabaseka ubanza nta waseka umuntu wifuje ibyiza kandi ari ibintu bigaragarira buri wese ariko uzi ukuntu wari abasore bakurebye igihe twinjiraga hano umva azodi kudasoma umva amaso yendaga kubavamo neza neza maze mukanye ugiye hirya nashitutse ngiye kureba nsanga bari hano bose bose nanjye ndimo twaguhanze amaso amabyeri yacu twayaretse yabari mwiza pe ariko nawe wamenya gushukana rwose kandi kikose karame karame ubeza kwihangana ugeze mu rugo wanjye rwose nakomeje kukwishinga ndenze urugero none numva ntaza kwigeza iwanjye oya shiri amurasha ibyo ngibyo ariko siko ubanza nawe utashoboye inzoga nayo ibyo kugenda byo nta kintu sinakwima iki kuko uri umuntu w'iwacu ntacyo nakwima rwose ndakujyana nkugezeyo rwose urakoze byongeye kandi umugore wanjye ari kwa muganga rwaje mu gihe yituye hasi muri iyi minsi yavuye amaraso bikabije maze bimugiraho ingaruka urumva rero ko kuguherekeza ni nk'iyo menda kuka urakoze cyane Kamana twigendere rero maze ureke uzakomeze imbere musaza wanjye mwiza nkingira inama nampanure nanjye nziteze imbere nsure kenshi gashoboka oya humura rwose ndabikwemera ariko si ikibazo ni ikihe hano ni umuntu gatoya reka nkikwishyura kano gafagitire ndaje ngusange aho ngaho nkugeze mu rugo ntabwo naguta kandi twasangiye genda uri ikibura buryo koko nawe rero ute ndose abantu b'iwacu uzahe ibyo kajya ndashaka kuyagurira mbese nkagutwara umutima ukibaza uwo ndo bikakuyobera uzabona ko nari impamvu isanzwe uzamutesha umutwe mucucure ngo usige heriweru ntabwo nzi mbese ndashaka kurya kuri ibyo bifaranga nkanibonera nanjye imitungo gusa njye waje kwicirwa n'inzara hano kuri iyi si mufite amafaranga nzayaryanya hinengeza usigare nta n'urwara rwo kwishima iri joro ndaguha kamwe kabafasha urarari wanjye utabizi njyewe Justine utanze arambarirwa niko mama ndakumva Karo kose tubabere utubwize ukuri nikihe kintu gisigaye gituma papa atakitwitaho akaba atagitaba muri uru rugo koko tubwire rwose Karori mwana wanjye ndakumva rwose ibyo nanjye ndabyibaza suriya twashakanye dukundana ndetse tunabana neza cyane rwose gusa yagiye ahinduka buhoro buhoro kugeza ubwo yataye urugo rwe biranaka kageni mama ndakumva mukobwa mwiza uzi ko hari abana twigana bambwiye ngo papa yishakiye undi mugore kandi rwose bajya bababonana mwana wanjye Claudine ndakumva ibyo rwose nanjye nabanje kubyumva ngira ngo ni amagambo no gusebanya mbyima amatwi ngo hato ntasenye urwo niyubakiye gusa naje gusanga ari ukuri kwambaye ubusa n'umugabo wanjye ari we so yaradutaye akose koko mama yego Karo uriya ni iki cyatumye koko umubyeyi wacu aduta akaba adashaka no kongera kutubona no mu maso ye koko yego
Uriya ni iki twamukoshereje ngo nibura tumusaba imbabazi? Tumusaba imbabazi rwose. Bana banjye rero sinabibahisha kandi ari mwebwe byishimo nsigaranye kuri iyi si. Ubu ntimwareba intimba inyuze uyu mutima bitewe no guhindukanyira ntabwo. Ngatabwa n'uwo nakundaga. Amarira ahora nzenga mu maso n'intimba ikanyuzura umutima iyo mbonye iriya foto imanitse hariya yo ku munsi w'ubukwe bwacu. Namusezeranyije kumukunda no kutazamuhemukira bibaho. Nawe ansezeranya ko atazigera mpemukira. Mana we, ndakumva mwana wanjye. Ihangane kandi natwe rwose turababaye pe. Kubera ko tubayeho nk'abana badafite se ubabyara, tukabura ibikoresho n'amafaranga y'ishuri, kandi dufite data ukize tukifashisha kandi twari twifashisha. Mwihangane bana banjye. Bana banjye rero ndabasaba ikintu kimwe gusa. Ikihese mama, kitubwire rwose. Claudine nawe Karori, turakumva. Murabona ko mukuze. Ntabwo mumeze nk'uriya muvandimwe wanyu Claude wisinziriye hariya mu ntebe. Munyemerere mumbere abana beza. Nibyo koko nyuma y'uko sadutaye ubukene bwaratwugarije. Gusa muzirikane ko abantu benshi bavukiye mu miryango ikennye ndetse no kurenza uyu wacu. Cyakora kandi babaho neza, yemwe banavamo abantu bakomeye cyane mu bihugu bitandukanye hirya no hino kuri iyi si ya Rurema. Ibyo uvuga rwose nibyo mama. Nibyo. Kandi turabibona cyane ko ibyago burya byigisha ubwenge. Yego mwana wa. Bana banjye rero turakumva mama. Rwose nakoze ibishoboka byose ni uwahaso w'ababyaye. Ariko ndabamenyesha ko yahindutse cyane. Munyemerere munyubahishe ntazabura byose nk'ingatimenye. Mama ndakumva mwana wa. Rwose humura ntabwo tuzagutetereza. Habe na gato. Tuzakurwanira ishyaka rwose, kandi hamwe no gusenga Imana no kuyitura ibibazo byacu byose tuzabigeraho. Ikintu ndimo kubasaba kiragoye bana ba. Kandi mumenye ko ndi nyoko kandi mbifuriza ibyiza gusa. Rwose ibyo. Burya kandi nk'inkoko yaraye hanze iba yabaye inkware kuva so yaduta. Munyemerere mumenye ko mubayeho nk'imfubyi maze mukore nk'abagomba kwitegura ejo hazaza mwenyine. Kuko wagombaga kubibafasha yarabataye. Ejo hazaza hanyu hari mu biganza byanyu. Muranyumva bana ba? Turakumva rwose. Nibyo rwose mama. Yego mwana wa. Kandi ngenda gushyigikira cyane. Nanjye pe. Nanjye. Tugomba kwiga tutajenjetse cyane mwana wa. Kandi tukagira imihigo yo kwiga no kwiteza imbere. Rwose. Kugeza ubwo tuzereka data aho dutaye tutamututse. Tukamwereka ko twishoboye kandi tutari ibigwari. Yego mwana mwiza. Mbese kugeza igihe azifuza kuba umubyeyi wacu bitagishobotse. Uko kandi regararenga duhinguka byose birashoboka. Imana iri kumwe namwe mwana wa. Bana banjye rero turakumva. Intimba n'agahinda so yanteye nzabikizwa no kubona mwiteje imbere mwishoboye, kandi nzakora ibishoboka byose mbaho uburere bwiza bumwe bucisha imfura mu mwijima. Ndabumva mwana wa. Ibyo avuga rwose nibyo. Turagushyigikiye pe. Urakoze mwana. Ubu ngiye ndashaka kwereka uwari data wadutaye ko ubuzima bushoboka kandi igihe adahari. Aho rwose Claudine we. Karame mama. Nawe Karori bana banjye. Ndakumva. Akaje karemerwa. Bampimbiye ibintu byinshi banshinja uburozi no kuba umugore gito ngo utazi kubaha umugabo we da. Ngo nibyo byatumye santa da. Mufate Imana nka so. Yego Imana y'i Rwanda Rurema yaduhanze yirebaho amaso yacu atabasha kubona. Muyisenge kandi muyiture ibibazo byanyu byose cyane mama. Iyo Mana ndayizera namwe muyizere. Izaduhoza aya marira yose cyane rwose mama. Ndakumva mwana. Urakoze cyane kutwibutsa ko amazi atakiri ya yandi. Mubimenye ukatwibutsa ko dufite umubyeyi ubaruta bose kandi udukunda. Iyo Mana reka dukore kandi dusenge. Yego sha. Buri wese akore neza ibyo ashinzwe. Ibindi Mana izabidufasha kandi kuko iratuzi. Irabazi mwana wa. Mureke tureke guheranwa n'agahinda. Oya rwose bana banjye rero. Yego
mukore kandi musenge yego cyane mukundane hagati yanyu mureke guhurwaho rwango ibyo si byitubwiriza mama turabikora ahubwo mukundane uruhumurira buri wese ababareba bose babifuze mbijeje ko muri uku kubaga tukifasha mbari hafi yego rakoze mubyeyi nzabima ibyo mfite ariko namwe ntimuzansaba ibyo ntashobora kubona mama ndakumva nabizi neza ko kukiza ubu nta kintu twakuburanye nta n'icyo duteganya kukuburana rega amina kuko tubereye umubyeyi mwiza rwose tugiye kwiga tutiyigishije kandi tukwijeje ko tuzaguhesha ishema rya kibyeyi ubwo twese tuzaba dushinjagirana ishema n'ishesha kandi ndizera ko dufite imbere heza heza cyane uvuga ngo heza heza kabisa murakoze bana banjye mukomeze mwihanganira ubu buzima busharira kandi bugoye turimo agira ute nagujije udufaranga muri rya tsinda mbamo ngiye gucuruza kandi mfite intego n'inzozi zo kuba umucuruzi ukomeye nanga mukomeze mwigane umwete mama urakoze cyane rwose yego bana nange nzakomeza nige ariko impano yanjye yo gukina umupira w'amaguru ndashaka kuyikomeraho ikomeraho rwose unyigisha ukuntu nayibyaza umusaruro harya uracyakinira ikigo karo cyane rwose burya impano y'umuntu ni ikintu gikomeye cyane kandi kumuteza imbere igihe icyo ari cyo cyose abikoze neza kandi buri kintu mu mwanya wacyo cyane impano zanyu ni ubukungu bwanyu cyane mubimenye bukomeye cyane ariko mama ndakumva karori mwana wanjye ni ikipe kacu iherutse kunyegera bakaza gusa ndashaka kubanza nkarangiza amasomo yanjye kuko byose ngomba kubikora neza nta na kimwe kibangamiye ikindi ntekereje neza rwose bana banjye rwose imbuto y'umugisha isoromwa ku giti cy'umuruho ibyo mukora byose mubikore neza kandi nzabagira inama nziza ishoboka muhumure sinzigera mera nka songo mbahemo yarampemukiye ariko njyewe ndacyamukunda kandi niteguye kumubabarira igihe icyo ari cyo cyose yakwiyemeza kunsaba imbabazi mukize ngo iki mama iki sekoro umuntu wagutaye kuko akatugira gutya ngo uracyamukunda ndamukunda ngo witeguye kumubabarira igihe cyose koko mama uravugisha ukuri cyane mwana wa ntuzi ko utababarira atazababarirwa sinabimenye rwose uzi ko narakubuze burundu kuri telefone iyo nza kumenya aho utari rwose mba naragusuye nkagusetsa shanga ibyo ibyanjye muri make ubu nibwo mvuye gukoresha simu swapu mpita nguhamagara kuko nimero z'abantu benshi ngewe nzandika ahantu kuko telefone sinjya nyizera njye bintaye isomo nzafata umwanya nzandika ahantu rwose burya telefone abikwa ibihumbi amanimero y'abantu kuko nta hantu wazikura ese shanga ufite amatsiko yo kumenya aho ugeze gahunda ngenda kubwiye ko nta muntu ujya unanira sinabikwibwiriye rwose mbwira uko byagenze ufite amatsiko menshi cyane ubu naramwigaruriye da ntamubeshye ngo nkora hafi y'ahakorera turagendana mu modoka duhana amanimero kuko ubushobozi bwo gushotora no gushuka abagabo ntabahindura ishushungwa si ubwo nshakisha ubu muri kumwe se uzi ko ukwezi kose maze kwa muganga muri koma ari kunini ubwo ibyo byose se wabashije kubikora mu gihe gito gutyo koko ubwo urabizi twarasangiye ndisindisha gusa kumuherekeza akangiza mu rugo tugezeho mushyiriramo akabamfasha arasinzira arara iwanjye koko se cyangwa urambeshya sha mbese nkwereka amafoto turi kumwe iwanjye mu rugo n'ahantu hatandukanye reka nkwereke amafoto reka ndebe sha yewe dore niwe koko mbese ngo ndakubeshya hasi ko ndeba wari wamugundiriye cyane dore hano disi arareba nk'uwari uhaze hasi ni hehe icyo wamufotoye yambaye ubusa se sha uzi kuryoshya sha burya amafaranga y'abandi utabona icyo aryoha kubi ubusa hano uhazi koko bene izi foto zawe ziragurishwa sana iyo akugezeho iyo kumubwira ko ugiye kuyisakaza hose ubundi kaje zikisuka gusa kandi uracyajijinganye akina telefone yawe rwose ndemeye kabisa ubusa ariho we
uzi ko kakagore ke nta kintu kigeze kangungukiriza rero wese wabivuga rega buryo hataka nyiri ubukozwe naho nyiri ubutaranwe nabwo ari numero kuko ababona nta kintu yarenzaho cha hari igihe ntekereza ngasanga narakosheje cyane buriya mugore mbaniye neza cyane n'ukuri anyitaho ku buryo yanangira inama nziza yo kudateza abantu umugabo wanjye harya ngo washatse kuvuza induru iriya n'ubwana sha ahubwo se kuvuza induru wabonaga ko byahuze ibyabaye kuba ubu inkuru tuba dusoma mu binyamakuru bari y'umugore afashe umugabo we yamuciye inyuma hamwe n'umukozi wo mu rugo yumva n'abasebye ibyo kwarikoreye uzi ko nageze kwa muganga akabeshya ko nituye hasi bisanzwe umugabo wanjye arabinkundiye cyane ukuntu ntamuteje isi yansabye imbabazi ku buryo ibintu mu rugo rwose ubu ari sawa cyane none se kiriya kigabo cye ko ari kikurya umuntu koko uzi ubwenge ati urugo rwe agasiga umugore w'umutima nk'uwo akaza kwirirwa yiruka inyuma y'indaya nkanjye iba yishakira ifaranga nta rukundo na mba nca hari igihe mba numva ndimo gukora amakosa akabije uzi guhemukira umuntu witonda koko yambaye hafi kwa muganga anyitaho ndetse yambereye inshuti nziza ku buryo mba numva narahubutse nkamwifuriza ibi ndumva utangiye kuzana za santima mu mafaranga wasabye kukwerekera umugore gusura nabikoze kandi sinabireka kuko mfite amafaranga nkura kuri kiriya gicucu ngo ni ikigabo cye uzi ko namuje guhirahira akoresha amafaranga ku nyungu z'uwahoze ari umuryango we akabyemera atazuyaje ni ukuri ndumva ndi mu makosa nkurikije ukuntu ankunda sinari nkuriye kumunyamukira bene aka kageni rwose nk'uko ko abimenye nakubwira iki gisa kutambwiye uko urugo rwe ruhagaze nyuma y'uko bafashe umukozi mu cyaha akanabiba uwo mugabo mubanye mute kugeza ubu rwose wanjye ibintu ni uburyohe ku mugani waba basore umugabo yansabye imbabazi anababazwa cyane no kuba yarampemukiye kandi mukunda kuko ntamuteje abantu yarapfukamye ansaba imbabazi none ngo arashaka gutumira ka kagore akansabira imbabazi imbere yako ndumva ari byiza da umukozi se nta kanunu ubu kandi wasanga aramaze gukwiba akajya gushaka akazi ahandi hantu umukozi yaragiye burundu yaranatwibye nyine biriya byose nakubwiye gusa umugabo wanjye yiyemeje gushaka ibindi vuba na bwangu yakundaga televiziyo cyane ku buryo yahise ayisagura indi nyina gusa shaka rwose turimo guhemukira uwo mugore kandi ufite umutima mwiza yaba reka nkureke nigendereye ubwo tuzajya tuvugana kuri telefone kuko ndumva utangiye kuzana ubwana n'ubutesi muri duru zirimo kashi ngende kambanze nkurema yanjye shaka sengera wavukiye gukena muri iki gihugu kiriya kimodoka yanyutse kugura